Mari. Karame, mubyeyi wanjye. Wakubona yagira ngo ni umwana ujya gusigara ahangaha, urumva? Kubyumva. Ndongera kubona utirimutse. Ariko rero ejo bundi narumvishe ngo uri kujya muri bya biraro. Ni impamo y'Imana, ntagukubise igipawu cyo mu Kamembe ngahita nkamena, uramenya ko uwo ndi we. Ngewe ndamenya uwabyaye undi ari ndi hagati yanjye nawe, nongere nsanga wavuye. Uri kubyumva? Ni ukuri papa, umurimo wasimbura kukubaha nawuhagarika. Sawa, ubwo ndagiye. Ubirigite hano hepfo, uce bya bisusa, ubiteke unzanire mu murima. Turi kubyumvikanaho? Birenga saa 4, ijosi mbita ndica. Papa, nyine wihute. Nihute kandi uranzanira ibiryo. Ugenda uca ibisusa, nushaka urundemo reka Ikivu yose, ushaka uyirundemo mva kubona amazi ninywera. Papa, nyine ndasiramo umugezi wose, wihute. Sawa, umva nkubwire, wibeshya ukava ahangaha turarebana njye nawe. Ntabwo ubu buguru nabukura, papa. Papa nawe yarasaze gusa, bari kumbwira ngo nsigare ku nzu, ntazi ko ngiye guhura n'amaji yanjye. Alo, baji. God Kiri have gute, mercy Maniga? upon us. Nawe kwangana bibiri, kanze tuhurire kuri ya gahunda. Eee, wihute, kumva wihute maniga, se wantushona. Ngo noneho ibyo ni ibiki wari urimo? Ntabyo, papa. Ibi ni ibiki wari urimo? Kandebe. No be juju be that. Harimo ibipassword, nari ngeze ngo niwe uri kuvuga. Ninde ubundi mwami uri kuvuga? Ubundi papa, uzi ko wowe ibyo bintu nabikora? Ni ibiki nyine wari urimo? Ni ibiki se wari ukumbaza ahubwo utabona? 70 years old man. Amagambo menshi ntabwo nkivuga, papa. Ni ukuri mbabara, nari ncyomotse. Wowe uri kuza undarikaho, nibagusagika inda ntabwo ari njye uzabyirukankamo. God Uze have papa, uzi mercy ko wowe ibyo Nizere bintu ko ari nabikora. ibindi wari wibereyemo, ari Ni amashusho. ibindi, ni inshuti zanjye twari turi kuvugana. Noneho rero cyakingaruye hariya mu ruharuro hari ikiziba, ugikuremo imibiri kujya nsanga mu buriri mo imbere, urumva? Ejo bundi hirirutse kundya ku nani, ni uko nagize amahirwe haba hariho supanete, ubwo nari ndwaye malariya. Ubikureho byose. Yego, ndabikora. God have mercy upon us. Wagwan man, wagwan. Jiji kuri pa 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 hi hi ha. Wallahi mamen shama. Gihwerahwera kabuhambira. Man, nyumvira man, wallahi. Mfashije gutya mugutemo man, ngutemo. Yego man, anakwemera wakintu. Sha, satani man, ntama wagwane, mame. Reka ngutemo mu ibuko ya Bobo Marire wangu. God have mercy upon us. Aha. Ibuko ya Bobo Marire mu ibuko, umwanya ku itaranto ya 67. Wallahi noneho karabuga kuye mwana wa kintu. Sokeje kazibaho ngaho mwana, zibaho ngaho ngutemo ibuku igitabo. Iyi ni ibuku ya 55 ya Bobo Marire. Wallahi. Yaravuze ngo mwana, jya unywa injaga ntizazana ubwonko buzima, urumva? Injaga igeze ahantu henshi cyane, ubwo ni umujyi wangu. Mba man, uwo mutipe man azi kutaga imisitari wa kintu. Wallahi ngo tujye tunanywa ku njaga. Reka nicire mu icyo kunywesha wangu, niho nzabifata neza. Yewana. Oh man. No be juju be that. Mana we. Ndi kubona Ji, none bicuritse. se man, wallahi. Ndi kubona bicuritse wangu. Ubwo ntabwo wanyweye wa kintu we, nturitamo. Yego sha. Wallahi sha. God have mercy. Injaga. Mwana. Man, ku nkobyo se wa kintu? Ndamaze gahambirwa gakubwa n'umuruho. Ugira man, nyamara bari kongera mwana wa kintu. Kandi ndakanywe. None se Bushali we kakugezemo? Ish Kevin, ntari bimane. Tujye gusenga. Tujye church, mame. Muze tujye gusenga. Tujye gusenga. Tujye gusenga. Muze tujye Muze tujye gusenga. gusenga. Tujye gusenga. Tujye gusenga. Muze tujye gusenga. Tujye gusenga. I want problems always. Muze tujye gusenga. Mutose, mutoso, muze mujyane mu kabari mbagurira inkoko. Ish Kevin. Muze, mutoso, mutoso. Yego. Muze mbajyane iwacu mbahe ku nkoko. Yego. Mutoso, mutoso. Oh, dore cyaziraheri mbonye wangu. Wangwane wakintu. Iki wola wangu. Mbonye. Tujye gusenga, muze tujye gusenga. Salama viye mbonye. Bite byawe? Jikutansuza se wa kintu. Bose bwira mbonye Imana duha agakaratasi ko muri Daniel twisomeza agatabi. Ndebera iyi bire mana, uzi ko mana iba yanze no kudutama. Mbonye sha. Kandi mana iyo umukapa aba kiba cyamurenze wallahi. Kigomeje kuba idage. Bite byanyu? Ni foma man ya. Yewe sha, reka mbabwire, mujye muva muri ibyo bintu murimo. Jimani ni ibi. Komeza ugende wangu, komeza ugende. Sinzi ibintu usanze muri kuririmba by'ibirara, muzajye murimba indirimbo z'agakiza, mwabyumvise? Iz'agakiza, urabona nyine za ndirimbo z'agakiza. Za ndirimbo z'agakiza. Gusa ni mwebwe. Umusirikare. Ngo ni mwebwe, ni mwebwe. Ngaho umva nkuririmbire: ndi umusirikare niwe. Ni mwebwe. Oya. Ubwo ni mwebwe. Utajya usubira inyuma, wabyumvise? Wagwana imana none se. Oya. Mana. Akababi ryanjye. Reka gukubita mugenzi wawe. Yaganje igiye. Mana none se mana, ko ndi kubona uri Noneho aba kukimburiza bantu mana. ndabakizwa n'iki? Dukura ubusenzi imbere wangu bose. Gereza rya tabi ryanjye. Mana, uko mbabona mana ukimburiza wa kintu. Yo G, yo G. Yo yo yo, my nigga, kiri gute mo IG? Kirifoma man. Wari umeze uteze? Shamani waheze ibikari by'iwanyu wa Kandi ndi kintu. kubona agafede kakwishe, ufite akantu se G? Mana kandi kabura wa kintu. Man, zana dusomewe man. Mana none se mana, ko baheze ibikari by'iwanyu mana. Ntaguhera man. Shamani wasanga cyavuyeho kiba cyakwituniyeho. Reka reka man, ejo bundi cyashatse kunzanaho ibya fede man, nagihaye nyine. Kagira imana igisaba cyiza kigufi kirabufakina imana. Ntabwo cyo cyaza kimbaza. Zareka cyavuye cyanjye mana, ngitwara gutya mu nane mana, gutya nkakizirikiraho byasana. Nakazane twinywere. Kazi mbanze ngutemo wa kintu. Man, zana kuruka ukanywa wenyine sha. Mwana ku mwana wa Zana kako gafede God have man. mercy upon us. Aka gafete kagwanye na man. Si kwigira amakimana twajya hano bwa mbere ukuri umwotsi wa kintu. Umwaka wemazemo mana. Kira mana, fata mana, igenda gusagika wa kintu. Ariko ntukajye uneza ababiri mana. Urashaka kunjyana ikuzimu man? Wapi mameni? Mu rugo. Slow by slow, I will not eat it, bro. Iki cyana kuva mu gitondo ntabwo kirakubura, bivuze ngo nta n'ibisusa byanjye nticyabitetse kuko ntabyo cyazanye mu murima. Muzatugenda tuganira, muzatugenda tuganindera. Kiriya ni igiki mwana ndi kubona? Kuva mu gitondo umwana nta kantu na gato yari yakora mu rugo, ubu yasubiye muri bya bindi nta kabuza. Ndica umuntu, ndica umuntu bya saporo. Kiriya ni igiki mwana urimo ureba? Ndi kubona ari inkoko man. Asubiye mu bitabi sha. Burya mwana ni umushwi. Ni agashwi gato wakintu. Photo. No be juju be that. I don't want peace. I want problems always.